Hello, ndabashuhuje mwebwe tugiye kuba twara muri icyo kiganiro. Tugiye kurebera hamwe uburyo wakora amafaranga online ukoresheje telefone yawe. Nta kindi rero, ntuze gucikwa, tubane kugeza ku musozo w'ino video. Rero urajya kuri Play Store, hano ushaka application zawe, wandikemo Clip Clap gutya nyine, gutya byanditse uko biriweho niko uraza ukabyandika, Clip App. Nurangiza ukande install, uyishyiremo. Ngiye kukwereka uburyo tugiye kuyishyiramo, tugatangira dukorera amafaranga kuri ino application nta gishoro bidusabye. Noneho n'uburyo turaza kubonamo bonus, ariyo turabasha kuba twabikuza. Ok, turayishyiramo bitewe na interineti yawe uburyo igendamo, niko biraza kuguha kuba yajyamo vuba. Urayifungura rero, iraza ifunguka gutya. Application ifite logo imeze gutya, ifite icon imeze gutya. Then noneho application yacu batubwiye ngo tuza dukanda handitse ngo "Continue with Google". Ubwo nyine tugiye gukora iki? Account, kugira ngo tubashe kuba twajya twakorera amafaranga. Hano tuze dushyiremo email baraza kuduha. Twebwe dushyizemo iyi ngiyi, dushyizemo iyi email hano. Noneho hari uburyo butatu hano. Hari uburyo hano uraza guhitamo igitsina icyo ari cyo nyine. Hano hejuru naho uze uhitemo profile yawe. Hano ha gatatu handitse "Nickname", uraza uhitemo izina ryawe ushaka iryo ari ryo ryose, ni nka username. Username profile niyo uzajya usangaho. Ubwo nyine weho urashyiramo iyawe. Njye reka nshyiremo Menya, kanandikemo Menya. Noneho hano hasi urabona ngo "Choose the language", naho uraza guhitamo ururimi rwawe bitewe n'ahantu uherereye cyangwa n'ururimi wumva. Okay, urahita ukanda next. Ukande next, birahita bifunguka. Ariko mu gufunguka hano hari ibyo tutari twakaba twakuzuza, nka bonus baraza kuduha ntayo twari twabona. Rero nta kindi, uraza ukanda hano handitse "Reward". Urabona hano dufite ama task menshi, dufite hano ama task menshi. Iyo ngiye kuzahamanza nkakwereka icya mbere rero urabanza gukora. Ibi bintu byose turi kureba hano bifite icyo bimara, ni ama task ubasha kuba wakora ukaba wakwinjizaho amafaranga. Ariko byose uyu munsi ntabwo turabirebaho, ahubwo uraza handitse ngo "Invite code fill", ugiye kuyuzuzamo. Noneho uze wandikemo mo hano haranditse "Clamp Team", uzandikemo 5200301237. Nibyo uraza ukandikamo. Nurangiza wandika hano, ukanda handitse "Redeem reward". Niho uraza ugakanda "Redeem reward", urakandaho uze urebe. Bano bahise batubwira ngo "You have received $1". Ubwo nyine baduhaye idolari 1 ryaki? Rya bonus. Okay, ubwo urakandaho nyine. Iyo umaze gukandaho ugeze noneho, ubwo ushatse wajya kureba ki ko rya dolari ryawe bamaze kuriguha. Hano hakaba andi ma task menshi. Urabona na kano kantu bari kukubwira ngo aka kantu kamara amasaha 24. Kano uhita ukora iki? Uhita ukora withdraw. Noneho nyuma y'aya masaha 24 ubikuza aya mafaranga nayo 0.1, nayo ubasha kuba wayabikuza. Ok, reka dukomeze. Hano noneho urabona hano, ok, hano urabona ko rya dolari ryacu bamaze hano kuriduha. Hano idolari ryacu bamaze kuba bariduha, ndakeka hano biri kugaragara, bariduhaye. Noneho nta kindi, hano noneho ngo open, hari hano hejuru, iyi ni task y'umunsi noneho isanzwe iri for free, nta kindi kintu bagusabye. Urakandaho nyine, ujye ukandaho baguhe utubogisi, ibyo utsindiye nibyo baguha. Urabona ko ama coin nayo ahise aza ajyaho, ama coin agiyeho, baduhaye ama coin 518. Ok, no ku munsi w'ejo task ihari niyo kuba bazampa nabwo idolari 1 iri hano. Ejo kuwa gatatu nabwo. Nyine icyo ukora weho ni ukugenda ujyana na hano matask y'uyu munsi y'umunsi. Okay, noneho ikindi kintu tugiye kuba twareba, noneho tugiye kureba ibindi bintu hano biba bikorerwamo. Hano dushobora nko kureba nka videwo. Uraza ukananditse videwo, nurangiza utegerezeho videwo yiplayinge. Urabona ko hano hasi hari akantu kameze nk'agakombe, haba harimo hagenda hagwamo iki? Amacoin. Yo mu gihe uri kureba videwo, amacoin amanuka. Nshyizemo rero kano gafoto kugira ngo nirinde copyright. YouTube ifite icyo bita copyright, ndi kwirinda copyright. Okay, urabona ko videwo irakomeza yikine, noneho amacoin nayo ajya agenda amanuka ajya muri kariya kabogisi. Ndaza kukwereka n'ukuntu naza kuyaclaiminga, akaza nayo kuvamo amafaranga ariyo. Reba hano hahise hazaho claim. Iyo ukozeho, videwo ihita ihagarara, bakavuga ngo naho ugahita ukandaho, bagahita bamamaza. Mu kwamamaza ubwo nyine baba bari kugira ngo ubu urabona gutya turi kureba bino bintu baba babyamamarizamo, niho rero nabo bari gukora amafaranga. Urabona ko hari abongeyeho amacoin angahe? 100 n'angahe? 100, bongeyeho 100. Ndaza kukwereka n'andi, uraza guclaiminga nabwo ukaza kubona iki? Ayandi mafaranga, ayandi macoin. Hano urabona hari na game, hano hari game nazo urajya ukomeza nyine uko ukomeza. Network zibaye nkeya, ndongera refreshinge, ndarefreshinga, ntegerezeho kuri game. Okay, na game urabona ko zahise zifunguka. Noneho nayo uraza ugahitamo iyo ushaka, nta limit zigira, urakomeza ukine mpaka kugeza aho ushakiye bitewe n'umwanya ufite. Hano rero hakaba iki? Hakaba free coin, hakaba izindi coin noneho zo z'ubuntu. Weho twakomeje kubana, ndaza kukwereka n'uburyo uraza kubikuzamo aya mafaranga yawe, akaza akakugeraho kuri MoMo, cyangwa gukoresha wallet za PayPal, naho akaza akakugeraho. Wibuke twakanze kuki? Free coin. Hano ho nta kintu, amatask noneho yaho hano ko bari gutera ngo free. Noneho amatask ya hano, noneho hano ni ibibazo, ni quiz baguha. Uraza gusoma nyine hano instruction zayo, ngo ni amategeko n'amabwiriza yabigenga, nayo uze kuba wabikoraho. Okay, kadukomeze. Hano akandi kantu ngiye kukwereka noneho, kugira ute? Guhindura ariya macoin akaza yabayemo amafaranga. Urabona uhita ukanda handitse exchange. Hano batangira kwemerera kuba wayabikuza umaze kugira amacoin 1000. Amabaye yakuzura 1000, nibwo ushobora kuba wayaconverta. Ariko reka nze wibuke ko nakubwiye ko hano nakubwiye ko hari andi ya guclaiminga yavuye kuri ya video twigeze kureba. Wibuka twigeze kureba? Kamanze mbereke uburyo noneho wabikuza hano PayPal cyangwa ugakoresha mobile exchange. Iyo ukanze kuri mobile exchange, uramanuka, ukamanuka nyine ukajya kurebamo igihugu cyawe bitewe nyine n'aho uturuka cyangwa nyine ugiye gukoresha ubikuza. Wibuke hano twakoresheje mobile exchange, baduhaye MTN na Airtel. Hano ugahita ushyiramo iki? Nimero. Hano uko utangira kwandikamo nimero, kanda confirm, bagahita bakubwira amafaranga yawe akaba yakugeraho. Reka dukomeze, nongeye kukwereka ahandi hantu tugiye guclaimingira iki. Tugiye guclaimingira ya video twarebye. Urabona ko hano kubera twarebye umunota, uraza ukande claim, bahise baduha 1010 nangahe, bahise batwongeraho andi 500 yuzuye. Okay, rero tugiye gukora iki? Tugiye kuyakuraho nyine nayo aze yabaye amafaranga. Urakanda exchange, network hano ziri kwanga, wongere ukande exchange. Okay, hano uhita ukanda cash exchange. Hano ya macoin yacu ariho hano ko noneho bahise baduha iki? Amacoin 1000, baduha 0.1. Urakandaho, ukande exchange. Okay, reka dukore nk'abarefreshinga. Urabona ko ya macoin yagiye. Urabona ko bibaye amadolari ahise yiyongera. Na hano handi ho kubikuza ni kwa kundi, ni ada mobile exchange, ugakora amafaranga. Turi kumwe mu zindi video zikurikira. Ciao ciao.